iyo ngiyo rero ikaba ari shampiyona yacu y'u Rwanda, ni ibyo ngibyo byiberamo. Ejo tuzahure kuri stade ya Bugesera saa 9. Ikipe ya Muyange ku munsi w'ejo izaba irimo icakira n'ikipe ya Cyeru. Iyi ngiyi rero ikaba ari ikipe ya Sarongo bayita Muyange. Muyange rero ku munsi w'ejo rwose azatangwa n'igikombe, muzaze tuyifane kuko ni ikipe ituye muri uyu mujyi wa Nyamateke, ni icya mbere. anyibukije ngo match ya gishuti yabaye ku munsi w'umurimo, amakuru barayampaye ngo Mario tunabona na 4 points batishaje gutunga hari bibiri uri match ya gishuti yabonye mu hoteli akomeye mu Rwanda. N'ubuyobozi bw'akarere buzamo n'abayobozi bo ku nzego zitandukanye baza bakora ko n'urwango naho ubuyobozi bazikubitana noneho urumva ni abarimo Sarongo sawa bafite match ku saa 9 ku stade. Saro ongera usimbuke se. Ya wao. Wao. Ni literarangira bise muri gukina ingahe Nanjye reka ngafate nanjye reka ngafate Saro ongera usimbuke se. Ya wao. Ni literarangira bise muri gukina ingahe
ntabwo bugizemo bwa Daniel yagize ngo wenda yikanze ibiza by'urubavu yatari baza umuntu uri muhanga akikaga ibiza by'urubavu hanyuma reka nze tubanze dufashe uyu mu integre Saro ariko Saro ngashobora kurakara kugira akamutangizaho uyazajya bimarira mu gihe cyose kuko yamushyiraho imitsingo y'abajyajya abandi bose Saro ngo hano aragira ati urumva aragira ati mwaramutse ati uyu munsi natwe dufite match ya derive ikipe yitwa Cyeru FC ati twe twitwa Muyange FC Cyeru na Muyange FC ntabwo ari Cyeru menya ari mu majyaruguru ni Cyeru mu Bugesera ya Saro ngo yitwa Muyange FC abo Muyange urumva ati haratangwa igikombe kiratangwa n'abayobozi ati ni kuri stade ya Bugesera abafana baza ari benshi kwinjira n'ubuntu Saro rero akaba amaze babwira ati nibuze mwishime murebe ikipe yanyu ya Muyange iyo ngiyo rero ikaba ari shampiyona yacu y'u Rwanda ni ibyo ngibyo byiberamo ejo tuzahure kuri stade ya Bugesera saa 9 ikipe ya Muyange ku munsi w'ejo izaba irimo icakira n'ikipe ya Cyeru iyi ngiyi rero ikaba ari ikipe ya Sarongo bayita Muyange Muyange rero ku munsi w'ejo rwose azatangwa n'igikombe muzaze tuyifane kuko ni ikipe ituye muri uyu mujyi wa Nyamata cyo ni icyambere